Début octobre, des milices patriotiques congolaises, les fameux Wazalendo, soutenus par votre armée, ont reconquis une partie du Massissi, notamment autour de Kichanga. Mais depuis, le M23 a repris le terrain perdu. Il menace à nouveau les localités, les villes de Sake et bien sûr de Goma. C'est donc un échec ? Ils ne prendront pas Goma. Retenez-le, ils ne prendront pas Goma. Pourquoi ? Mais parce que y aura... une réplique de notre part. Ils n'en auront pas. Mais là, quand même, il y a eu un échec, non ? Oui, mais des Wazalendo, c'est normal. Qui sont les Wazalendo ? Ce sont des patriotes, des civils au départ, des gens qui ont décidé de défendre corps et âme les intérêts de leur communauté. Parce que, en son temps, ils n'avaient pas confiance en l'armée. Ils ne pensaient pas que l'armée était capable de les protéger. Ils défendent leur patrie, et avec raison, et courage. On parlait devant le Conseil de sécurité des Nations Unies, et ils disent craindre une guerre directe entre le Rwanda et la RDC. Oui, mais à cause de qui ? Les craintes sont là, d'accord. D'une guerre directe ? À qui la faute ? Donc nous, nous sommes les victimes. Est-ce qu'on est au bord d'une guerre, Monsieur le Président ? Moi, je n'exclus aucun scénario. Nous sommes les victimes. Donc on n'a pas regardé dans notre direction, il faut regarder dans la direction de ceux qui sont coupables de cette agression, de cette situation. Et nous, nous disons, après avoir appelé plusieurs fois la communauté internationale à intervenir par des sanctions contre le Rwanda, ben, si celle-là tarde à venir, nous allons nous protéger nous-mêmes, nous allons utiliser nos propres moyens pour nous défendre, défendre nos populations. Y compris les armes. Dans votre avis, comment est-ce qu'on pourrait faire autrement que par les armes ? Combien de soldats, après vos informations, sont sur le sol congolais ? Des milliers. Des milliers ? Oui, ils sont là par milliers. Par milliers ? Oui. Est-ce que Paul Kagame, pour vous, est le véritable chef du M23 ? Bien sûr. D'abord, le M23, c'est une coquille vide. Ce sont les RDF qui se battent. Mais nous en avons les preuves. Parce qu'aujourd'hui, avec les armes que nous avons, la technologie que nous avons, nous les voyons. Nous avons des images. Je ne parle pas en l'air. Je parle sur base de faits avérés. Les images sont là, et de leurs cadavres, et même lorsqu'ils ils s'amoncellent pour porter leurs attaques. Nous avons tout. Et pas que nous. L'ONU, les Nations Unies, ils ont... Radio mwe munsi turi kuwa gatanu tariki 17 z'ukwezi kwa 11 mwaka 2023 tukaba twinjiye mu studio za radio n'ubundi tuhita rwose tuberekiza mu karere k'imirwano aho mu burasirazuba bwa Kongo ibintu bimo kugenda bihindura isura nkuko radio mwabwiye ko izajya ihababera kandi bagezaho uko ibintu bimo kugenda bihinduka banyarwanda banyarwandakazi mwakurikiye interview cyangwa ikiganiro mbwirwaruhame muntu bita Fatshi Beto president wa Kongo yagiranye na televiziyo zo mu France arizo Tele 24 ndetse na RFI aho Fatshi yavuze ati Goma ntizigera ifatwa ati ibyo bintu bibaye natwe tuza replika mu buryo bwa gisirikare cyo bivuze nta kindi ubwo nabo bazahita bafata Kigali. Ibi ni ibintu tumubwira dukurikirana umuntu ufaciye akaba yabajwe ibibazo byinshi cyane aho yaje no kudefanda Wazalendo avuga ati mubyihorere mwebwe Western Country Community International mwanze gufatira Mbarigo Kagame ariko twebwe abakongomani njyewe n'abakongomani tugiye kwifata mu ntoki kandi uriya mugabo wigize umufezi de guerre tugiye kumushyira mu mwanya agomba kuba arimo.
banyarwanda nyarwanda kazi rero ibyo twamuje kugenda tubabwira uriya mujyi wa Goma Paul Kagame yashaka gufata kugira ngo ari we azubakiraho ibiganiro yagirana na Faci amusubize amakontra ye yashwanyaguje yajugunye mu mazi mujyi wa Goma noneho ahubwo uhindutsemo ikibazo gishobora no gutuma mu Rugwiro bisambarana kandi nababwira ngo ya Goma Kagame yifuzaga kugira ngo ibyaze umusaruro w'ibiganiro kugira ngo ajye gusaba ibyo asaba noneho ahubwo Goma ishobora gusenya urugwiro ndabizi mugiye kuvuga muti komanda François ibintu bivanye he gize gute banyarwanda bari bona kazi mu ijambo rya Felix mu kiganiro Felix yagiranye n'abo banyamakuru bacatse kuvuga ibyo kuvuga ko Goma na Sake biri menace yababwiye ati mwijya kure ntizigera ifatwa ahubwo yaba imbarutso yo guhita Kagame na RPF na FPR na DFI twirukana mu rugwiro hari abakeka ko bidashoboka ariko mutangiye kubibona ibi byose akaba yabivuze mu by'ukuri we afite icyo yizeye narabwiye ni Faci yarashopinze around yagize gute le même jour aka kanya tuvuga mu RDF arimo baratitira Kagame arimo aratitira bakaba rero barimo baratitira bambara kamuganga arimo baratitira mu gihe bakirimo kurwana za ntambara zabo zo muri za 1990 batera Habyarimana aho bacukura indake bakagira gute umuntu bita Faci arimo ara zana ibikoresho bikomeye uyu munsi rero ku wa gatanu hakaba haguye ibidege bikomeye cyane ibide iyo nituvuga ngo ibidege turavuga ibidege bitwara n'utundi tudege bitwara ibikoresho byinshi bitwara n'abasirikare benshi izo zikaba zaguye kuri Goma zipakiye ni za ndege z'Abarusiya bitwa ngo Eroshin ni ibidege binini cyane bipakira ibintu biteye ubwoba haba mbabwira ngo niba ari umujyi uno munsi noneho uraye urajwemo ibintu bikomeye cyane ni umujyi wa Goma faca ababwira ati Goma ntizafatwa abazi icyo yizeye uretse n'ibyari bihasanzwe noneho ibyo bahasize ndakumenyesha ko na bwa bumusire bwa Kagame yajyaga babwira ntabwo bushobora kugera kuri Goma bimwe tundura babwira ati na bombe imwe izaba ari ikibazo aka kanya Goma irayemo abasore b'inkorokoro bavuye mu Burusiya bamanukanye n'ibikoresho bikomeye biri sophistique ku buryo noneho na bwa za misile bwa Kagame yakwibeshya ngo arabutera ntabwo bishoboka Goma iraproteje nk'uko Faci yabibabwiye ati Goma ntizafatwa par contre Goma ubu ni ikibazo ku rugwiro kubera yuko uguhirima ku rugwiro kuzava kuri Goma Banyarwanda ibi murabibona aya makuru twakomeje kubona nuko biriya bidege bikimara kugwa byaje bikurikirana na rya jambo rya Felix ya kiganiro yakoranye n'abanyamakuru aho yababwiye ati tugiye kwikorera ibintu wa Mufezeri Dogere Komite Internasiyonali yanze gufatira ibihano tugiye kumushyira mu mwanya agomba kuba arimo ariko ibi byose bikaba birangijwe n'ibidege binini cyane byamanukanye ibikoresho bikomeye cyane ku buryo mu by'ukuri mu rugwiro nkeka ko Kagame kuzongera kumubona muri rezidanse ziwe bari abajenerali nk'uyu gutangaza ko bagiye kujya basaba uburaro ku bamotari ahantu Samuel haba yabaye bambaye ibicocero bihishahisha kubera yuko uriya mujyi wa Goma ibintu biwurayemo ibintu bihageze bisanga ibindi abantu bahaje n'ibikoresho bafite mu rwego rwo hejuru Faci noneho nababwira ngo ya ntambara mwari mutegereje ya ntambara mwibazaga ese bizagenda gute ese bizaza gute abantu b'i Kigali igisubizo barakibona uyu munsi Goma irayemo igisubizo cyo kwirukana mu rugo kwirukana barakaragatsiko mu rugo ibintu biraye kuri Goma uyu munsi bihasanze n'ibintu nabyo byari biteye ubwoba bariya bagabo ariko noneho abasore baraye kuri Goma ibintu biraye kuri Goma abayenjeniyeri dogeri baraye kuri Goma mu buryo bw'ikoranabuhanga intambara yo mu kirere ndabamenyesha ko Goma aho Kagame yifuzaga kwifata ngo ibyaze inyungu z'ibiganiro na politiki noneho asaba ibyo asaba ndabamenyesha ko uyu munsi wa noneho Goma ni ikibazo mu rugwiro kuko Goma nigiye gusenya urugwiro ni ikibazo cy'igihe gitoya kandi Faci yabwiye Kagame ati mon frère kuneza intambara no kwiyahura Kagame ngo ngende mu Fizi ya Dogeri muzabimbaze ariko uyu munsi wa none Faci atugaragarije ko burya RDF na Kagame uretse kwica gusa no guteroriza abantu nta mbaraga
fatamenye ibikoresho hariya ku buryo uri umusirikare nk'ubu uri umusirikare nto Rwanda waba uri igifobagani nka biriya bya Kigali. Umuzalendo uri hariya nawe akimara kumva ko Faci mu kiganiro yakoranye na bariya maradiyo international avuga ati wazalendo n'abana n'abapatrioti barwanira igihugu abazalendo basaze. Sinzi niba na Fred zizasanga RDF ikiri alive. Ku wazalendo bavuze ko bagiye kurwana noneho bapfuye kumva iriya ankurajuma bumvishije ya perezida bati twige tugiye kurwana tutitaye ko fayide zizaza kurwana cyangwa zizaza kurwana tugiye gukubita umwanzi. Hari ibintu twabonye twaje no kurema ariko uyu munsi hariya za Rucuro aho hari abakontinja ba Monisco bari bavuye za Rwindi bashaka kwinjira Kishishe kandi tuzi ko Kishishe uyu munsi irimo yafashwe na bariya bareberi RDF 23 abazalendo bati mushaka gukora bimwe Daleri yakoze mu Rwanda yinjiza inkotanyi muri Kigali ubwo bajyaga babeshya ngo bagiye gusenya ariko bakajya batwara abagiye kubona amatraining bakagarura abarangije amatraining nkeka ko cyangwa se bari bagifite ibyo basupurayinze Kishishe cyangwa se hari abakomeretse bari bagiye gutwarayo ibyo byose abazalendo bababwiye bati barababeshye musubire iyo muvuye bikwereka ko bazalendo kuva bumvishije Faci uburyo yaba defanze mu rwego mpuzamahanga umuzalendo yasaze kandi ibi byose Kagame na RDF ibyo babakoreye imyaka 26 ndakumisha ko igiye kukigeze ngo bari abagabo ba Kigali bishyura ubwoba ni bwose Faci arimo araseka mwamwumvishije Kagame aracyarwana za ntambara zo muri za 80s 90s 60s zo kuzana abana ba rubanda ngo ugashyira ku misozi bagacukura ya matranche n'ibiki byose ngo ubundi mugasekurana abarushije abandi gupfa bagatsinda. Faci akunda abakongomani niyo mpamvu yabashopingiye akabajyana mu ntambara yo mu kirere ahantu hakagombye kurwana abantu 1000 siko imwe ishobora kubikora akazi kose kakarangiza ahantu hakagombye kurwana 10,000 drone 3 ziza zigakavaringa whole area Kagame game is over nk'uko nabibabwiye ntabwo nifashe n'umuntu njye nize ya promising ikintu aragikora ijambo yari yavuze buhari ku mateleviziyo internationale asobanura iby'intambara ko bagiye kuyirangiza kandi mu gihe gito ko rwose nta n'ubufasha bagikeneye files nta ubufasha bagikeneye mu gihe Kagame yajyaga abeshya abanyarwanda ngo abahungu be na special force ngo abana banyu bavuguta umuti ntabwo bigeze bamenya ku FARDC na wazalendo barimo bavugutira umuti. Banyarwanda Banyarwandakazi mutekereze baba generali b'ibifobagane baba generali b'abakawadi b'ibinyabwoba murebe ikirayi kuri goma ibyari bihari byari bahagije umutima wabaryaga ariko ibiharaye noneho goma mwashakaga goma niba ikibazo kuri mwebwe goma irashobora kuvana mu rugwiro mu gihe gito nk'icyo guhumbya harimo habura mistake imwe gusa mukabona ko umuntu bita Felix Chirombo ibyo yababwiye yabasezeranyije azabikora yaravuze ati nzavanaho Kagame nzaribira Abanyarwanda yabivuze neza ati même le Rwandais ont besoin de nous pour s'en débarrasser de Paul Kagame un président rétrograde yes mais murabibona wa mugi barimo rwose ngo bashaka ngo kufata n'iki byose ibirayemo barabagabo mu rugwiro barimukamo muri dekote ya RDF barahimuka bara ba jenerali mubona ntibazongera gukora mu bipangu byabo baraza kujya kuba bajya gushaka nk'ahantu ku bamotari bazajya bihisha bambaye ibyenda bicitse kubera ko ziriya drone zibakurikirana 20 kuri 28 tekinoloji iraye hariya abatekinisiye bamanutse muri biriya bidege mwabonye byaguye kuri Goma abana b'abasore mwababonye ni abatekinisiye les ingenieurs de guerre mu ntambara yo mu kirere niyo ku butaka RDF iracyarimo gucukura udutranshe iracyarimo gukora utuntu ntazi kwa tundi bakoze kwa ba Habyarimana ntabwo bigikunda fatejo bundi yarabiretse asigaye noneho kugira ngo yereke abanyarwanda ko abafite muri ba papeti musigaye muri utwana duto twiga kurwana fatu sigaye arimo gukora intambara abibereka live abereka aho RDF 23 barimo bacukuye amatranshe yabo hari amabatayo n'amabatayo akabereka na settings za 5DC bitegura kurasa yarangiza akajya abereka ibisasu bihagurutse birimo binataba
RDF makumyabiri na gatatu izi ntambara zose nyuma y'intambara nababwiye ngo niho buri munsi mbabwira ngo nyuma y'ibi byose Kagame na FPR Kagame na RDF tuzagirana urubanza kubera ko byose biri recorded abana ba Rwanda babanje kubatwereka mu mavideo bakiri bazima barimo banyuranyuranamo mu matranche muri za defense zabo bakaza no kubatwereka noneho bya bibombe bibagwaho bibatabataba ibi byose ababyeyi bazabona uburyo abana bapfuye ubona ko Congo nivigezeho iri mu bari kurwanya intambara digital mu gihe Kagame kiri muri za ntambara arikayike ngo zo gucukura akazana abana ba rubana gashyira hariya ngo bazakonekta ibyuma kuri za mbunda noneho ngo bajombagurana ibyuma izo za intambara za kera zaba Hitlera ubufaci barajya ku gasozi bakagafata faca kagakontrola 2018 akamenya umubare uhari na bombe zibagenewe ubundi bakabarasa byose babirikodinga haba kuri side y'umwanzi cyangwa no kuri side ya FIDC na bazarinda ibyo barimo gukora ibyo byose bizerekanwa nyuma y'ubutegetsi bwa Kagame Banyarwanda faca komeje kubereka kugira musubize ubwenge ku gihe musubize ubwenge ku gihe arabere ku buryo abana banyu muri iriya misozi barimo kubatwika ariko abajenerali baraho baracecetse abakoloneli baraho baracecetse abadepite baracecetse abasenateri baracecetse none faci yabwiye ati goma ntayo muzafata murebe ibintu biraye bihaguye settings kuri goma bihaguye abasore mwababonye ibikoresho mwabibonye biriya bidege mwabonye ibintu byamanutse bivuye mu Burusiya aka kanya goma ntabwo ikiri igifite menace ya Kigali ahubwo goma irasenyura urugwiro kandi ishobora kuba ari ikibazo cy'iminsi kuko Kagame agumye kunangira Banyarwanda Banyarwandakazi byose nababwiye ngo akamasa kazazivuga kazazica kazivukamo niho Kagame arimo kuba cyane nk'uko yavuze ngo we niba ngombwa ko agenda ngo azagisiga nk'uko yagisanze ngo yafashe igihugu kiri mu maraso mu ivu y'amaraso niko azagisiga exactement afasha abajenerali 50 n'abana b'abakawadi b'abanyabwoba ba generali kenyeji bajyanye mu ntambara ufata umwana wa rubanda ukamuha Kalashnikov cyangwa arapigi cyangwa karacini cyangwa machine gun ngo najye kurwana n'iya ntambara ya faci irimo za misile irimo za drone CH4B 00 dinama misile zirimo za skoy ibi bintu bimanutse uyu munsi banone FIDC yimura intambara mu kirere akandi yemvishijemo amafaranga menshi ku buryo nk'uko faci yabivuze nk'uko abakongomani babivuze umwana w'umunyarwanda uzinjira ku butaka bwa Congo ntazagaruka barimo babibereka live uburyo barimo kubatwika twika murabibona abinjiye ntibazagaruka nyamara abanyarwanda barabyariye kuzapfusha kugira ngo Kagame ngo akunda abone iyo nani y'icyo cyubahiro kiwe ariko ibyo byose faci yarangije kubigira zero banyerehereje bimwe mu bikoresho ziriya ndege zimanuye bamwe mu basore bamanutse n'ibyo bamwe bagiye bashinzwe ndakumenyesha ko urugwiro baruhindura zero aka kanya turimo tuvugana iriya goma mubona ishobora gusenya ziriya ngufu za RDF mu gihe nk'icyo guhumbya mu masaha make cyane RDF ishobora kuba ari amateka turi kuyiyeho banyarwanda banyarwandakazi ibiri nyuma birahanda kandi ngo ibi turimo tureba mu byo faci ateganyije nta na kimwe cy'icumi kuko hari ibindi mutazaho biri akaracyabereka ngo musubize ubwenge ku gihe aba jenerali b'abakawadi b'abanyabwoba bazarinda batwikwa badashobora kubwira uriya mugabo ngo uzabatwara hariya mpaka abajyanye kuzima ariko ibi byose banyarwanda banyarwandakazi ko ari intambara tugiye kubona kandi igenda ihindura isura nkuko twababwiye tuti kuri radiyo ubumwe igihe narabikurikiranye cyane intambara nakurikiranye cyane kandi nkuko nagiye mbivuga niko bimeze hari igihe nigeze kubwira Kagame ntiwakwirukanye akabare nka kugira inama kugira ngo uzasebe aka Kagame ariko uretse no guseba noneho ugiye kwirukanwa mu rugwiro n'abawe bose akaka sinzi kwendura umunyamahirwe wenda FPR simbizi n'inyamahirwe ariko ibigiye kuba buri munyarwanda azi nibwo azavuga ati burya ntuzasuzugura umugabo kandi ngo utereza siyo kwanguka Kongo mwarayiboneranye muyikorera ibyo mushaka byose imyaka yose 20 ingahe ariko uyu munsi banone gukubita umugabo kamumara ubwoba baje kubabwira ngo barababeshye na Kongo nayo ibyara abasore amara batwika nk'abatwika udushpiri nk'abatwika inzukira
ahangana tugatwa kuvuga ngo kubera iki abana bacu bagomba gu ariko ikibazo ntabwo ari Kagame, ikibazo ni abangabo nabo babyeyi bagumya kubona abana babo barimo kubatwikira hariya. Felix akabohereza amavideo, muzajya mukorera ikiriyo ku mavideo yabohereje, cyakora mutegereze icyo nzi icyo harimo harabura akantu gato gusa, ukabona ko wizere imwe mu nzu rwakiga gutamaza imwe mwize Kagame ngo barakomeye ngo agize gute, nubwo babitsemo abantu n'udufuni n'uburozi nta kindi, umugabo ikipe ni wagade mugiye gukubitwa nk'utwana dutoya, kandi icyo tuzi icyo iyi ntambara imiregereza ku musozo kandi izanatinda, kandi abantu benshi bazatungurwa, muzasanga abagabo nta kintu bari bibitsutse kuba babitsemo ubwoba, abantu nabo bakagenda bakabifobagana. Ariko ikibazo no kubona igihugu kirimo abajenerali 50 n'abandi bakubona ari 100 ngahe, abamajoro ntazi umubare w'abadepite banafite nka PhD bari aho bacecetse ngo Kagame azabikora. Kagame si ubwa mbere mu Rwanda tugira umuperezida cyangwa umwami w'umusazi, hariho twagize tuvuga Mazimpaka yize gutya yicira umuhungu we ari nawe yahimbye cya gisigo ngo sinzongera gukunda ukundi, none tugize n'undi mugabo nawe ngo ukibona ko ngo ari intare rwose n'icyo ko nk'uko bayita icyo bayivuze bati Kagame n'injangwe yibona nk'intare, ni mutangiye kuyibona. Kongo ni vimase kugeraho niyo yaterwa n'ihugu bitanu izayirwana. Kongo ni vimaze kugeraho, u Rwanda ni ikibazo cy'amasaha make cyane, i Kigali barabizi kandi ako biyemeje kuzicisha Abanyarwanda. Abanyarwanda rero, Abanyarwandakazi, iradiyo imwe ikaba ikomeza gukurikirana iby'ino ntambara yose, niyo mpamvu tuba tubaye ngo twebwe tuba dukurikirana amakuru tukayabahera igihe tukabanza no kureba icyo bishatse kuvuga, ukabona ko ibyo Faci yavugiye kuri ariya mateleviziyo RFI na France 24 byije kuzuzwa n'imizigo imanutse iraye kuri Goma, aho ibidege byavuye mu Burusiya bipakiye abasore b'ibigango, bipakiye ibikoresho bikomeye n'ubundi budege bw'ubwana n'ibiki byose byose biraye babishinga kuri Goma. Aka kanya ya Goma Kagame yumvaga ko ari azafata akayigira aho azanegosiyetinga ibyo ashaka byose, ahubwo Goma ibaye ikibazo mu rugwiro kuko nigiye gukubita urugwiro bagasohokamo biruka gutya. Kagame na sisteme iwe bagiye gukubitwa ku buryo bazamera nka Idi Amin igihe Nyerere yamukubitaga. Idi Amin agafata akaradiyo no muri helikoputeri akabwira Mariya Mungu ngo Mariya Mungu ugende waorganizinga abasirikare ngiye jinja ndaje, umuntu bita Idi Amin nuko yagiye. Kagame na RDF ni kuri ako kugiye kugenda, ese muracyo umuntu bita Jenerali Mubarak ari mu ndake kandi yabeshye abamotari ngo bafite ibiturika rwose ngo bagiye bazabirwanirira, ako ciwe tumuntu ku rugamba everyday yaje gusura abasore, aho turimo kukwereka ko intambara igeze ahashyushye kandi turimo gutsinda ino ntambara. Wa mugabo ugeze kuvuga ngo bigenze gute binyuze hehe ngo mu ntambara se ngo mu mazi se ngo diplomasi cyangwa demokarasi, aka kanya nkeka ko arimo guhumekera mu kwa ntware. Nakubwira ngo Kagame na gatsiko, Kagame na baba jenerali b'ibivobagane barimo barahumekera mu kwa ntware, kuko ubwoba ni bwose, kuko ibintu fasha gumye kurunda kuri Goma barimo barabibona ko Faci niva amaze kugeraho ashobora gusenya ziriya ngufu za RDF na Kagame mu masaha. Ni ikibazo cy'amasaha atanakandagiye mu Rwanda, izakwereka ko mu by'ukuri game is over. Uretse uriya mugabo wa Kigali ugishaka guhaguruka hakaba harabuze arbitre wo gusifura ko umukino urangiye, ariko twiga nkuko nabibabwiye kuva kera, nakoze mbibabwira ko game is over. Kagame yarwanye zirya ntambara ze. Njya nkunda kubabwira ngo ariko iki kintu Abanyarwanda Abanyarwandakazi muzagishyira hano, iyi kote muzayishyira hano, izi ntambara zigitangira hafi imyaka ibiri ishize narabibabwiye nti buri mujenerali wese agira intambara nyuma Rwanda yayitsinda akaba marashali yayitsinda ugapfukamira uwo barwanaga. Kagame nuko ari ikigwari ntiyabikora, ariko ubu ukabona ko ashaka kuza sigaye yicishije bose mubwira ngo arikunda cyane kugeza ubwo adakunda n'abo yabyaye n'abuzukuru kateri ko asigaye abafite. Abanyarwanda n'Abanyarwanda rero akaba ibyo tubabwira ngo izi ni ntambara turimo dukurikirana kandi zirimo ziza, ntabwo ndimo ndabara iminsi, ndimo ndabara iminsi ikibazo cya Kagame na RDF mu karere hariya bizaba ari amateka, kandi mutegereze mugiye kubibona kuko harimo harabura mistake ntoya Kagame na Mubarak na bakabaye bariya barakora, ubundi iriya tekinoloji ya Faci yabashopingiye byumvikana ikabasanga mu rugwiro. Visit Rwanda bazayibona byo birimo birigaragaza. Narababwiye nti
ariko ukabona ko umugabo akomeje kunangira ariko ibi birayi kuri goma abanyarwanda mubikurikirane mu gihe gitoya mugiye kubona ko umuntu bitafaci ataje mwino game akina ahubwo wa mufeze dogere agiye mugiye kubona ko ari kwa kundi wiringire nkume mu nzu bwacyo iga gutamaza murakoze rero mwari kumwe nanjye François mutuye mu ngo ku buyobozi bwa radio umwe kandi ibihe birakomeye tugiye gukomeza gucana ku maso dukurikirana akantu ku kandi kandi tugomba kubwira abazalendo ngo bakomereze aho ngaho bakomeje kwitwara neza kuba bashoboye gukumira iriya munisiko yari ishatse kujya shishishe ishishi bataragiye bajya gutabara abaturage ako bagiye kureba bari abahungu ba RDF ntawe uzi cyari kibatwaye niba batari bajyanyeyo ibintu ibikoresho cyangwa gufata bakomeretse ariko ibi byose nkababwira ngo wazalendo perezida Faci yababwiye ati muri abapatriote murwane intambara kandi muzajya mu gitabo cy'intwari kuko aya mateka arimo yandikwa na Faci mwese mugomba kuzagiramo uruhare iyi ntambara twarayirwanye kandi tuzayitsinda kandi icyo tubamenyesha cyo ni kimwe ibifobagane bizajyana n'umukuru wabyo kandi muzayibona Kagame azahitana abanyarwanda Kagame azacisha abanyarwanda bose ariko ibi byose abavuga ngo ikibazo twega abanyarwanda duceceka abajenerali baba Howard abakoloneli baba Howard abasirikare b'ibinyabwoba abadepite b'ibiragi abasenateri b'ibiragi ariko ibi byose navuga ngo nyuma y'ibi byose Kagame na FPR Kagame na RDF dufitanye urubanza urakara utarakara ariko ngenda bizi ko amateka ateza kubaza ntore kazi ibyo nababwiye bitangiye gusubira mu bireba kandi ibi byose amateka hari icyo azababaza mwararebereye mukuma amashyi ngo umufeze dogeri wanyu ngo azabikora ariko uyu munsi wa none wiringira inkunzi bwagiye gutumaza murakoze nawe utanga thank you.